Mbereke mutagira ngo ndi kubabeshya. Nguyu urye. Tubeshya ngo ntawe uriye. Nayo tuguha. Uri no kwaka cyane masa. Atayajyanye. Kabi ni igini cyangwa mafe. Ayiwe, uyu ni umugabo. Ukandinda mani. Kirakwimutse mani ndagikora. Yewe unito. Ndahinga nkabiza nkagucya. Nazanye isuka. Iyanjye sinaguze mu nuzaba. Nazanye isuka. Mani iyi ngiyi. Undahita ucurara. Kumva nanemereye nabi mani. Ariko kanzubwire. Baduha amafaranga makeya. Twari wenda gufatwa. Vamos sijya. Umva mani. Baduha amafaranga makeya. Sasa hinga ukubite isuka rimwe ni ukugira guca gatatu ugahagarara ugategereza agaciro ni ukubanza wabifata guca ukumva ukananura n'umu mani. Tugende nyine turebe ko uyu munsi turayarya mani. Ubundi kera batari bagita amasebe ubyumva bashatse kunyita kibwa ariko njye ndabyanga nkabyanga. Nabonye ko kibwa imbwa iramoka ku mafene byo ni ubwenge. Fene reka iryo zibuka wafenengeye. Aya nanjye ndabicunga neza nkatangiza ma nkatanyura nkaharuza fene. Fene. Fene ntabwo nabyemera. Fenengeza wowe. Ngaho mwango ahantu twahinga turahageze. Akumva ahangaha ngiye kuhahinga buhoro. Njye ndagomba kuhahinga. Uragira gutya ukubite winanure. Aya uri gukubita cyane. Wabonye ko wazamuye. Urahinga mwana urahinga. Nicaye. Fata pose. Urose wahinga se hawe. Hinga hawe nanjye ndahinga hawe. Uri Oya hara ukwiye hinga hawe. Ayawe barayama. Urahinga hawe. Ayawe barayama. Ushaka yawe baraguha. Umva ahubwo umuntu tujya kubigenza rero mafene. Ugiye kugenda wicare mpinge ngeze hano. Ngeze hano nanjye ndicara. Eha ngahinga. Hinga. Ariko mara ariko akoroka nawe hinga ndarusha. Rwose oya ninje ngezweho man. Ngayicara. Ninje ngezweho. Ko yacitse ipantaro. Utandeba. Noneho mafe. Oya uri. Ndarura nyine. Uratuma boss adukata man. Oya ndaharu. Mafene. Mafene. Ngahinga naho hawe. Oya ndaharuye. Oya mafene. Mafene. Cyangwa uri guhinga nabi. Ngenda gukezereza. Ujya guteza. Oya ngahinga. Uratuma gutya. Hinga hinga. Hinga amasaka. Mafene. Hinga amasaka. Yo. Hinga amasaka. Amasaka se. Oya mafene. Hinga neza boss aze. Niba ibyo bundi aho twamuhinze. Wagira none cyo wa mugabo. Gucoca. Ariko nta n'imbaraga mfite. Hinga amasaka yagusangira nuko ari gukezeza wa mugabo we. Oya mafene. Buriya akaza nkubwira ngo mafene. Ariko ndikene ariko ugahita twavuganyeho ntabwo ukwiye kurikiza mafene. Ngo nakubwiye ngo uhinga ukubita winanura. Ubu ni se boss agize nawe simbwa mwa. Ariko boss nawe. Gutereza abashenzi we. Boss yatugezeho. Uzi ukuntu yirata man. Akabivuga. Ariko nyarumiwe rero wa mugabo. Boss araza kwipangarika. Umva bakave. Gusa dukore. Aho turi tuguhinga cyane, icyo tuzahinga he? Ugomba guhinga buhoro. Nje ubundi kazubwira. Iyo ubonye yaje, wanga cyo wakubita. N'imbaraga. N'imbaraga. Dore uko bisa. Asome. Kafe. Mafe. Mube murekeye aho. Mube murekeye aho. Mube murekeye aho. Manze mbabazi. Abandi nuko bahinga. Bose reba kafe. Ubundi jewe Natangiye kinani kavera nawe aratangiye none njyewe none ngeze njye guharura mbonye ko twatwishe kinani twongera dusubira no hose tubuhinga. Mafene urinda warimanganya iki kinani kiri aha ngaha ninde uragihinga? Bose nabahinze neza njyewe. Ko mbona ari weho uri aho ngaho. Bose rero narigeze rero nari nose sinari mpano njyewe warugeze aha ngaha aha hadahinze niko mafi warugeze aha ngaha aho hadahinze. Uri kubona nahahinze neza bose ngose yawe yanze ariko. Oya ibyo ntabwo bikureba naguhaye akazi ko guhinga ndavuze ngo ndabakata. Oya boss mwese twese makeya boss ngomba kubakata. Boss twahinze neza. Ubu se izi ni imbuto murimo murategera se? Oya ibi bizakora ibishingirizo boss. Boss ibishingirizo bireshya gutyo. Nyine ibi bizakora bizamuka ibishingirizo. Boss naka ngako umuntu agakuramo iyo arangije nyine kugira ngo amenye ko yahahinze. Nayishyizeho mani. Kandi kavera rero mafeni umva nkubwire ariko ubundi mu buzima busanzwe ubu hari icyo uzimarira. Ubwenge uzawe boss ubwenge gera wowe cyubundi nzaba umukire Bill Gates umva na Bill Mafene Bill Mafene ko ikigezweho rero njye ngiye kubakata seriye. Boss uradukata we n'udukate make njye ngomba kubakata. Nari kubahemba 700 buri muntu. Umuhinzi si 700 simubizi ni 800 ceceka. Ariko ubu ngubu buri wese 300 nyakuyeho. Niba mwanze boss koko niba mwanze mutahe mafi no kuno twahinze ahantu hose njya kugira ngo ntago hinze ndatashe boss nayo zayahera ibyo ntabwo ari byo uriya ni umuganda tumuhaye uriya ni umuganda muri abantu batanga umuganda mugenda natwe tuzaza turafasha ababosi nka bariya bikomye gusa uzakire mugenda boss aho ngaho turahagufashije rwose pe asobone sitandeze ndagurindi ndetse ko yanje ibicucu kweli ubu byampingiye n'ibi biti byose ni umunsi hazeramo iki? Umva sha cyakora buri muntu ndapfa kumuha 5 ko ntacyo mwakoze ntacyo byari kurutwa nuko nari kuzana narihi rero narwa amafene ngo urwaye rugeze aho ngo ubu ruraharuye hagati aho hadahinze. Ntabwo utereza ba mafene koko yewe aho gutereza umuntu azajya yihingira nta si nta umunsi akazi ndagakora maze ibi umva uyu mugati uyu uraje uyampe tu arahita babona ko ngiye ndimbura ntajya ndazamosha bazi ngo inzara yapfa kwica umuntu gutyo si umugati n'ifurusheti byihorere reka nze nkwereke nanjye umutwe nkutekere hano mva ko bigenje uyu mutwe nuza gupfuba ndaba ntari ndimbura gusa mana mfashe kuri uyu mutwe ngiye guteka sinzi ibi bintu niba biri bumpire ubuse umugatira ariko ntacyo tu icyo nzi cyo Imana isanzwe yumva amasengesho y'abayo iraza kumpira sawa nta kibazo reka ntegure n'ibindi bintu. Amafaranga rero ako boss nuko yadukasiye umunsi naho ubundi yanze duhebwa. Uriya yanaduhemukiye rero ntabwo wiri gukora naba ndibwa akazi ari amafaranga njye yamenye yafata numvise muza ko ngo senkisa umuntu yiri gukora biriya bintu byose ntabwo mbyumva gukora 500 ndebe gukora 800 ariko uzi gukubita isuka ngo ni uko yasigazaga ibintu ibitiritiri hasi gusa ntabwo bizaza bigashingirira ibindi buriya bosi nawe arabatareba neza buriya biriya bitiritiri akaza yipanga mu mifuka yarifashe ukuntu akarata ingenda bakata urukwa ariko buriya natwe twamuhaye isomo kuba twamubwiye ngo ni uko igifaransa nishe njye nari yaraye ngo igifaransa rero bandavuze mu bandi bagabo ngo je konkoboke ashoronye njye ngo ndavuze mu bandi bagabo njye gushingurisha ntabagusetse ntabagusetse barantutse iyo haba kibindi leta ninjiramo nyine uzajya witwara neza mu magambo nyine wabonye ko bosi yakuvugagaho cyane mafene. Ibyo ukora nibyo. Gani biki? Uzi ko tangenze ngo ni ibintu bikaze. Uretse kurira mu nzira. Uri kurira mu nzira. Ntabwo ndi kurira mu nzira. Mureke nze mbabwire. Ntabwo ari ukurira mu nzira. Ntabwo mugiye kutubesha. Ubu ngewe buriya ndimbura muramuzi ariko ubundi. Urimburaga iki? Ndimbura ibitete? Cyangwa ndimbura uretse gatoya. Ubu mfite ubufindo hano. Tekinike mfite. Ubufindo. Ariko hasi ubukore. Rose iyi si imigati se? Ni umukati. Ariko buriya ibi nabihindura inyama, nkabihindura icyo nshaka cyose, nkabicana bikaba umuriro, mbicana bibe umuriro se. Bikaza biri. Nindangiza mbirye njyewe. Ahita amuha amafaranga pe. 500 buri wese. 500. 500. Urabikora? Uyakorera. Ntabwo yafashe, turayarambika hano. Turayarambika hano. Ayajya ni namashasha. Shyira hano. Ni mashya. Ntabwo yanjye ashaje ariko. Yashyire hano ntacyo. Ntabwo yanjye ashaje ni iya kera. Iyo vunjisha aba yavamo amafaranga menshi wowe utagira. Ase mafe. Ayariye. Ariye mbese. Ntabwo wayajya mugabo. Naba ndi bwakazi yariye. Ariko tada. Mukaturakara. Ndimu. Ariko zese muyageze hano ibyo mutangiye kwivugisha ntabwo mbizi. Umukati wamaze no kuwurya. Wowe reka nze mbereke mutagira ngo ndi kubabeshya. Nguyu urye tubeshya ngo ntawe uriye. Nayo tuguha. Uri no kwaka cyane masa. Atayajyanye. Narimiye mwa. Ko ntacyo tu ndayakukanye. Ayo uyu munsi ni inzara igira nabi reka mbizi ingeta. Yawe we nta kibazo ariko ndayakukanye ko ni umva ko bigenje. Oba umwana n'umugore ibirayi barabibonye. Nta n'ikibazo kirimo. Nebekira n'ibikoresho byawe. Uze sinyabi.